Line Sport, ngaho uzabariza ibikoresho birimo amatiriningi n'inkweto bya qualité muri Hopeline Sport. Ntiwibwire ngo urahabura amagezi agezweho y'amakipe mufana nka Arsenal, Chelsea, Manchester United, Real Madrid, FC Barcelone, Liverpool n'ayandi mukunda. Mwari mwarabuze imyenda yo kogana, tambuka muri Hopeline Sport urayihasanga, yaba iy'abagabo ndetse n'abagore. Uti birangiriye aho se? Ibyuma byo guterura, amagare yo gukora siporo hamwe n'ibindi byuma byagufasha gukora siporo udatirimutse iwawe, byose ni muri Hopeline Sport. Mwe mutegura amarushanwa atandukanye, muri Hopeline Sport bagufitiye n'ibikombe byo gutanga. Hopeline Sport murayisanga mu mujyi rwagati, munsi gato y'umurenge wa Nyarugenge, iruhande rwo kwa Nkusi Godefrey, cyangwa se mubahamagare kuri telefone ya 0788492637 na 0788438123. Hopeline Sport, igisubizo ku bakunda siporo. Ya Hopeline Sport yabimeze bite noneho rero? Bantu muri kureba filime zanjye, reka mbabwire, hari agahungu kambara uturinete, nanze kavuga amazina, gasigaye kirirwa kagenda kabeshya abantu: "Njyewe Rocky turakorana, njyewe Rocky rwose, ahubwo yemeye iyo publicité gutya na gutya, ibintu byose njye n'ubu turi kumwe." Bikaba ngombwa akiyitabisha n'ubusa shango turavuganye, akabeshya abantu akabatuburira. Muntu ukeneye kwamamaza, nimero yanjye ni 0785648331. Uwo mumamyi wabaririye amafaranga turaje tumukurikirane, twamenya amazina ye, turamufunga. Mwihangane kandi mwese abamaze igihe ahemukira yitwaje izina ryanjye, murabizi ngenda imiseke igoroye ya nyuma ya Lala Salama. Bamwise gute? Babu Tight King. N'indi mpano nakuzaniye bimeze bite? Iya gasozi iratureba ako bise Kiyoniki. Ndaje nkubwire icyo bisobanuye mu kanya. Kiyoniki ni ko agahinde kacu bakise. Nanone ni Rock nk'ibisanzwe, Rock Entertainment bahuje amajwi n'amashusho kugira ngo mbasake neza. Bimeze bite? Ya kadutangire akaririmbo kagere kuri Fred Mukobo na bosi we na nyirabuja na Rubumu Kamisi. Yabimeze bite? Lala Salama. Kuki niga zifite amashyari kuko bambona salama? Ya DJ Sami Nyagatare nawe kakugereho. Niyo Babu Tight King akubwira ati: "Kuki niga zifite amashyari kuko zibona ameze salama?" Bakise Lala Salama, Babu Tight King. Narrow Road Production. Tight King. Lala, Lala Salam, Lala Salam, Papito. Kuki niga zifite amashyari kuko bambona salama? Ya kuko bamubona salama. Niyo mpamvu mba ndi salama, niga ndalala salama, niga ndalala salama. Sikia. Shadi shadi. Tureba Kiyonike, abakinnyi ni Salomoni Kani, Jackie Shirofe, ni ibyamamare byagahuriyemo by'akarusho wagafashemo mubizi n'ibintu ari byose. Niga ndalala salama, niga ndalala salama. Shadi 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 ya amabebi yashaka kumvoma ngo njye mbagurire hama muza muvamo mufunga amafone mwijijisha murabagaga. Sikia Babu Tight King. Umusaba sofa amaboro bata ndabaza dada korona na hama mushaka gutwara mbasigire byose kugira ngo ndale salamu mutware ndalala salamu staff zikaze nkora akazi njye nifuza tukumera nka Obama Baraka because of my mama I don't like a bill like Osama I need the key the money go cause I'm a son from Monday to Sunday. Kuki niga zifite amashyari kuko bambona salama? Uko bambona salama, nikakubwira ati bafite amashyari. Tureba Kiyoniki. Niga ndalala salama, niga Sikia Babu. ndalala salama. Shadi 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 shadi. Ya karirimbo ni kamwe. Kuki niga zifite amashyari kuko bambona salama? Nakata mbona zimana, niyo mpamvu mba ndi salama, niga ndalala salama, niga ndalala salama. Shadi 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 yeah aduyi zigira amashyari kubona everyday njyewe ndatwika simubuka nibuka aho navuye, niyo mpamvu ndacyahumeka. Struggle nyinshi kuri pist aduyi nzita blacklist nkora akazi cyane every night and day, I don't give a shit. Mfite inyota yo kugera ku byo ndota, fata umujyi muri trap unyita kunta, ndi mu rugamba shiri twaje inkota, ndashaka inoti, ndashaka inoti. Ndashaka zifite amashyari kuko bambona salama, nakata mbona zimana, niyo mpamvu mba ndi salama. Niga ndalala salama, niga ndalala salama. Ishari, shari, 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 mupushe ndala kuki niga zifite amashyari kuko bambona salama, nakata mbona zimana, niyo mpamvu mba ndi salama. Niga ndalala salama, niga ndalala salama. Ishari, shari, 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 aha. Lala salama, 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 lala salama. Gazifuza amashari kuko bambona salama, nakata mbona zimana. Okay, yeah, right. Ubwo mba nacecetse ngo mwumve Babu Tide King. Indi mpano nabazaniye akubwira ati lala salama. Shari, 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 mupfushe ndalala salama. Upfusha ararara salama. Kuko bambona salama. DJ Canisius Kamembe nawe kakugeraho n'abakiriya bawe. Niyo mpamvu mba ndi salama. DJ Kiki Lala salama, niga. aho i Kanombe nawe kakugereho muri studio bise kwa kundi Beta Studio, ndetse agufitiye na sonorisation. Si ibyo gusa, kanangire filime Kiyoni Ki. DJ gira vuba, ntugire ikindi kintu ushyiramo, please, please. Mi sono alzato. Ntaba se bavuye he? Bella ciao. Oya ya Kiyoni Ki gahinde nakuzi ko aka gahinde ari ak'iki cyumweru. Iki cyumweru turimo iki nibwo kasohotse, kamaze gusohoka kahita gaca muri Rock Entertainment ngo kabagereho. Umukecuru yakize, ibisazi byamushizemo, abaganga baramuvuye, ariko ari kubatuka: "Hano hantu hanyu ni inyatsi." Uko hameze gusa nka kwa kundi abanyeshuri usanga umwarimu yarabigisha bari kumuvuga nabi, kandi kuba umeze gutya ari umwarimu wa primaire uba warabigukoreye cyangwa gardienne. Sasa umukecuru nawe abamuvuye ibisazi bimushizemo, ari kubuka mu mutwe. Ntabwo bamuzana mu bitaro bavuga ngo uyu muntu arwaye mu mutwe, ngo arafati yarasize, ngo tujye tumwemerera koko nk'umusazi. Oya, hari inzira bigomba kunyuramo kugira ngo ibitaro byemeze ko uri umurwayi wo mu mutwe. जाता तब तक हम उसे एडमिट नहीं कर सकते। Mu gihe abaganga tutaremeza ko umuntu arwaye mu mutwe, ntabwo twahita tumwemerera ngo aze mu bitaro by'abasazi, ntabwo bishoboka. Hari ikizamini bagomba gukora bakamenya ko ubwayaze. Umusore bamuzanye mu kizamini barebe ko zasose insinga zo mu mutwe cyangwa se fusible. Bamuzana mu kizamini barebe ko koko yasaze, bamwemerere ajye mu bitaro. अदालत का और तुम्हारे फैमिली मेंबर्स का कहना है कि तुम्हारी दिमागी हालत ठीक नहीं है। Sasa abaganga batangiye kumuhata ibibazo, ati wa musore we, umusore bamwise Anandi, ati Anandi, ati yaba umuryango wawe ndetse n'urukiko byakomeje kwemeza ko uri umusazi. Umva amagambo. कहना है Wowe urabivugaho iki kuba bavuga ko uri umusazi? कि मैं पागल नहीं हूँ। Ndamutse mvuze ngo sindi umusazi, कि दुनिया का हर पागल murahita muvuga ngo ndi umusazi। उसके ऊपर से मेरे पे खून का इल्जाम भी है। Cyane ko bananshije kwica umuntu। कि मैं खूनी नहीं हूँ। Niyo nababwira ngo sindi umwicanyi, दुनिया का हर खूनी muraza kuvuga ati abicanyi bose ni uko bavuga. Uyu musore afite ubwenge, bimenya bamubeshyera atarasaze. Umusore arabwira ati murambaza ngo ndi umusazi, umusazi aramutse avuze ngo ni muzima, n'ubundi mwavuga ati niko abasazi bose bavuga. Nanone bari kunshinja icyaha cyo kuba narishe umuntu, ariko nanone mvuze ngo sinishe umuntu, mwavuga ati abicanyi cyangwa se abagizi ba nabi bose niko bavuga. खूनी नहीं हूँ। Sanyu nagisubiza। आप मुझे एक बात बताओ। Ariko reka mbanze ngire icyo mbabaza। आपसे Buri muntu wese uje hano mubaza ibibazo by'ubugoryi। सवाल पूछ पूछ कर उसे पागल बना। Uzi ko bino bibazo byanyu mubaza abantu byatuma ahubwo abantu basara? Umusore azi ubwenge we. Uyu musore amenya bari bamubeshye atari umusazi. Ati abantu iyo baje kwa muganga hano mubaza ibibazo by'ubugoryi abantu bakuru, kandi koko bari kumubaza ubusa. Uyu musore menya ari muzima, ntacyo kwica। उसे पागल करार कर चुके हैं। Kandi abaganga ba guverinoma bagaragaje ko uriya musore ari umusazi, bivuze ngo uriya musore ashobora kuba yarishe umuntu Anandi. Rero ibitaro biramutse bivuze ngo uyu musore ni muzima, urukiko rwahita rumukatira icyaha cyo kwica umuntu. Ariko umusazi aje buriya akakwica, ntabwo urukiko rwamukatira, bamujyana mu bitaro indera bakamuvura kuko aba yakwishe. Ntihambaye cyane, iba mu Buhinde nyine, abantu bajya bayisura, iri mu bintu byiza cyane. Ubundi muri Sept Merveilles du Monde nayo irimo to Taj Mahal. Sasa uyu nguyu yaje hakuno, unagurisha Taj Mahal, njye sinayigurisha urugoryi ngo uyu munsi n'umwe ibinini birarura, ngo ariko nyuma warabimenyereye ntabwo bizaba birura. Ikigoryi nacyo ngo ni wareka wo kubinywa uyu munsi biri kurura, nkazaba mbinywa nyine nyuma bitakiri kurura nk'uko ubivuga n'upfuye. Sasa ndagira ngo ukurikire filime. Wa mugabo batubwiye ngo yitwa Koroneri Kurana, nyiri ibi bitaro, yaje hakuno n'umuganga uvura muri ibi bitaro, atangira gusoma idosiye y'uriya musore bazanye mu bitaro yitwa Anandi Sharma. Ati ni umusore uva mu muryango w'abakire, ndetse ababyeyi be bombi barapfuye। एक बड़ा भाई, दो बहनें हैं। Afite mukuru we na bashiki be bibera muri Amerika। इसके बड़े भाई को इसकी इतनी चिंता है कि Mukuru we amenye amwitaho cyane, उसका special cyane ko yamushakiye uruhushya rwihutirwa cyane rwo kumuzana hano, अस्पताल में ना ndetse amuzana no mu bitaro nk'ibi ngibi bya privé। Private अस्पताल में होना चाहिए, इसीलिए यहाँ लेकर आए। Yamuzanye hano aduhashe kamanza। Sasa uyu muganga ukora muri ibi bitaro bamubwiye izina rya papa w'uriya musore bazanye muri ibi bitaro witwa Sharuma, abyibazaho cyane. Sunil वाह Yatangiye kwibuka uyu muganga kera. First class first. Wabaye uwa mbere sha muri uyu mujyi. Yatangiye kwibuka uyu muganga kera akiri umunyeshuri, azi uwo mugabo bamubwiye papa w'uriya musore. Ukurikire filime, uriya mugabo dutangiranye bazana muri ibi bitaro Sharuma, dore nguyu yari akiri umwana mutonya hano, ndetse ari kumwe n'andi, ari kumwe na papa we. Bivuze ngo papa we icyo yakoze ni iki? Papa we icyo yakoze, yitaga kuri uriya muganga ugiye kumuvura, ndetse yigeze no kubibwira umwana akiri mutonya, aramubwira ati: "Mwana wanjye, uyu mugabo urabona yize, yabaye umuganga, nibo bamwishyuriye amashuri," ati: "Umunsi nawe warwaye azakuvura." None dore kuko Sharuma hano yari akiri muto, atararwara umutwe ngo asare, ibitaro bamujyanyemo kuko umugabo papa we yishyuriye amashuri nibyo arwariyemo. Bimeze bite, DJ? Bigenze ute? Genza ute?